Ibindi mubyihorere. Ngo uzamushyingira ibwami, nubona n'umuturanyi uzagira Imana. Urancira akaruru utega se warandemye? Icara tubohe ubuseke, ubundi ugabanye amagambo. Umva nunuka twese wacyomanzi, abami bazashaka kurya n'imbwa nkamwe zishaka kurya. Kandi hari igihe nzakunyuza icumu mu kabuno rigahunguka mu mutwe. Ngenzi ari kunyuza mu mutima ritaringuka mu rwara cyangwa se nkwereka. Nyereka iki wa mbwa we? Bagaragu namwe batware. Yego nyagasani. Musubire mu mirimo yanyu. Yego nyagasani. Nyagasani. Karame. Hari icyo mfite nshaka kukubwira. Igiki? Umuhungu wawe arakuze, ashaka kurongora. Ni byiza. Kuba ari hano, Yego. ari iruhande rwawe ni byiza, ariko biramubangamiye, ashaka umufasha. Noneho bwira ba bagaragu baze mbatume. Yego nyagasani. Nyagasani. Karame. Nabazanye. Nababonye, we jya mu mirimo yawe mvugane nabo. Murakoze nyagasani. Bagaragu. Karame nyagasani. Ngiye kubatuma, mugende mujye ibwana cyane. Umuhungu wanjye arakuze, arashaka kurongora. Mugiye gutata, mugende mundebere y'umukobwa mwiza. Nimumubona muzaze mumpe amakuru. Ngaho nimugende. Yego nyagasani. Ariko se buriya mwana wa Faustin, usibye kutugora, ubu iyi karitsiye ubona ko imeze, umukobwa turamukura yego? Ntacyo ubundi kwibaza. Reba igihe twahaze kuva mu gitondo kugeza n'aka kanya, amajoro rinze ritugwira, izuba riturengeyeho. None se ubu ngubu koko uwo mukobwa badutumye ntituzi ngo ari hehe? Reba igihe twahagarariye aha ngaha kuva mu gitondo tutazi ngo araturuka he cyangwa Kiriya arataha. cyegera cy'umwami cyatugoye rwose. Ni uku. Tuza guhiga umuntu utazi iyi karitsiye ko mbona n'abakobwa beza barimo. None Aho wagira ngo hari umukobwa urabona wagiye. Waheza yabaye na mubi se akatunyura, wari wabona n'umwe? Ariko si ubundi ibintu byose bizajya bijya ku mwami? Mpaka. Nta mukobwa mwiza ni umwami. Nyumvira ra, ariko se uburyo ngo bijye kuri wowe wa gicucu? Umva nunuka twese wacyomanzi, abami bazashaka kurya n'imbwa nkamwe zishaka kurya. Kandi hari igihe nzakunyuza icumu mu kabuno rigahunguka mu mutwe. Ngenzi ari kunyuza mu mutima ritaringuka mu rwara cyangwa se nkwereka. Nyereka iki wa mbwa we? Bwera mu bwatsi bwa nyirabwiza namugize yihakanye mukuru w'ukaje wakajejewe. Kajeje banijore kandi jari jorije banite kujujaga bujumba wa kijori. Ndajisha abajabije banabishije ngo barashaka kuvumbura. Bavumbura iki se wamvumba we? Kavumbuka wigiye ujyanye na gahigi wo kumugera kavuna umuheto, wagiye ukamva imbere. Kagende bukwirireho cyangwa ugende amaguru asa rwaye rwaye wiharaje amakuru atwara urutoki. Uruhu rurambaza iki wanzanye? Kazanwe na Serwakira. Kazanwe na rukukumashinga, ubundi watuje tukajyana ibyo badutumye. Nase se wabitangiye utangira unuka ntazi aho uri kubikura. Watuje tukajyana ibyo badutumye tukagira ubwami amahoro. Twagiye se, warendaga wivugishwa ngo umwitwarire, uramujyana he ubundi? Nyo. Urambaza iki? Inshinge zanjye ziri. Ubonye hari izo mpetse se? None se ko zari ziri hano hari undi muntu wageze? Ariko mana yanjye ntiwaza naragowe. None se nari nibereye ahangaha nakoze ku nshinge zawe. Ahubwo se wajya ureka gusuzugura nta nubwo wambwira neza kuko nkuruta. Ha? Wazitaye hese ahubwo? Wa mwana we wagiye wubaha. Ahubwo se reka tuvugane. Reka nkubaze. Ufite imyaka ingahe? Kuri kumbaza imyaka se kandi uri kubarura. Ntabwo ubona ko uri mukuru ukwiye gushaka umugabo ukava ahangaha ukazajya ureka kwirirwa umbeshyera kuko wambonyemo ko ndi umwana muto ntuzajya wirirwa umbeshyera n'inshinge zawe mu kanya urambaza ngo imyambaro yawe iri hehe. Ese ni ngombwa ngo unyibutse ko nabuze umugabo? None se ko nabuze abambenguka uragira ngo nzabigenze gute? Si undi mira kuri mwiza wabuze iki? Nabuze iki? Wabuze iki? Uracyari umwana nawe uzabimenya. None urabona ninjye wishimiye kuguma hano. Wagakwiye rero kumuhaguruka uko nguko wabireka ukaminsigira nk'uko wamenyanye no kumbeshyera nkazajya mbigukorera ukajya gushaka umugabo. None nzahaguruke njye he? Njye kwishakira umugabo. Uzahaguruka ujye kwishakira umugabo nyine uzajya wirirwa utembera kuri uno musozi umuntu wese akubona. Kandi intyoza uzatera ibuye ku karere njye nirirwa mbunga nka roho mbi ngo ndi gushaka umugabo. Simvuze ko ubunga ahubwo ugenda nk'umuntu ugiye nko guhinga. Ahubwo se ko numva byakubabaje wazamunshakira. Birababaje kuba umukobwa ungana nkawe atari yabona umugabo. Ubundi reka nkubaze we papa we ntabwo baba afite yagakwiye kugushakira umugabo nk'uko wowe utagira utagomba gutinyuka ngo ujye kumwishakira nabonye we byarakunaniye papa akamugushakira. Ibyawe byose ni ukwirirwa uboha uduseke utwo uri kutuboha dore n'ikintu umaze kuboha ucunda amata ubwo se urumva ibyo bintu bizagera he? Uzarinda usaza ukiri ahangaha wibohera uduseke ucunda amata ukanyaga ingoma nta kindi uzaba ukora ukamwihorera. None se mwana wa mama uragira ngo mbigenze ute? Ko mu muco nyarwanda nta mukobwa wemerewe kujya kwishakira umugabo uba ugira ngo mbigenze ute? Ese ubundi reka nkubaze, urabona ari njye wishimiye guhora nicaye ahangaha imbere yawe nka murumuna wanjye uri kumbwira amagambo angana uko? Ariko niyo wajya ureka kunkomeretsa koko. Reka nkubwire rero Mira, nanjye ntabwo nifuza ko waguma ahangaha twirirwa twicaranye tuboha uduseke twicaranye ungana uku nguku. Ahubwo reka nkubwire icyiza ni uko twabwira papa akagushakira umugabo. Ubundi sawa yo kuba hano biba bigushimishije kuki utamubwira ubundi? None se nyine biba binshimishije. Ariko Mira njyewe Kandi niyo nawe uri i Rwanda uri umukobwa. Reka nkubwire njyewe ibintu birandambiye. Nako mu kanya papa nazi umubwire ajya kugushakira umugabo byihuse. Ajya kunshakira umugabo? Agende. Ubundi se ko numva bikubabaje wowe ubimubwira? Njye birambabaje kwirirwa wicaye ahangaha umbeshyera ngo ngutwariye iki ngo ngutware iki uzagende kuko uri na mukuru undi usigaremo njyenyine. Njyewe nariyakiriye ahubwo agira tujye kwahira inshinge dore burije inka zidataha zikabura aho ziryama. Nyine tubike tugende turabikora ntitugaruke. Ese ubundi papa yagiye? Ndabizi rero ntabwo tuvanye kuvoma mu kanya. Ariko rero reka nkubwire sibyo? Si uri murumuna wanjye? Si uri umukobwa? Si uri umukobwa? Rero njye ntuzongere kumbwira amagambo yerekeranye n'umugabo kuko urankomeretsa dore nanjye nsaziye mu rugo kandi ntabwo ari njye ubyishimiye. Reka nkubwire rero kugira ngo utaguma iwanyu cyane duteshe papa umutwe gushakira umugabo. Ese uriya musaza wubundi ubona hari ikintu bimubwiye? Reka nkubwire Mira, njyewe ibi bintu ndabihaza ahubwo ari he ngo mbimubwira gukure hano ugende. Ariko mwagasakurije aho ngaho iby'abagabo birabareba. Ubwo murumva mwagatereje induru aho ngaho. Ese ubundi rero papa yo hano. Ariko wa mwana mumaze kubishanutse. Eba yari kukemura iki kibazo cy'umukobwa wawe wagumye ahangaha nk'ubuki bwumiye ku muzinga. Ubundi wagira ngo uzi ko yagira ngo akubonye abagira ngo uri umugore we. Ariko we ko mbona nta kintu bikubwiye ko wambwiye ko utabyishimiye kuki udashyiramo ubushake ngo murugushakire. Byaba na ngombwa ukamukurubangana mukagenda. Njyewe ukava ahangaha kuko urandambiye kwirirwa umbeshyera ngo ibi bintu birandambiye. Kandi wakana na nyoka kigutwite njyewe narabyumvaga. Iyo twabaga turyamye narabyumvaga rwose. Urumva igena ushomoka bigeze aho ngaho. Ariko reka nze sha kaze numve ibyo ushaka kumbwira. Niko. Ubundi muri wo mushogotana n'utu duseke mutararangiza kudukora. Wa mukobwa wawe rero nkubwire, wakana we, rekera umukobwa, rekera umukobwa, igihe ntikiragera. Kandi umukobwa wanjye nshaka kuzamushingira ibwami. Urareba ibyo nasa, urabona atari mutemba-shyushyu, urabona asa nawe. Ngereka nkubwire, yirirwa mbese ngo ishinge ndayijyana, ngo iki cyenda kijyana. Mu kanya nabwo twari turi kugira utu duseke, ngo ishinge yanjye niba yarabonye nyihetse, njyewe uzamukura aha ngaha, niba uzamushingira ubwami, uzamubashyira aha ngaha. None se ubundi reka nkubaze, kuki utubaha na mukuru wawe? None niba nkubajije ngo inshinge zirese, wowe twari twicaranye wabonyemo ahaguruka, wowe se uko wabibonye ninde wazitwara? Ahubwo se njyewe izo nshinge wanambwiraga ntanazibonye. Ntazo wabonye? Ntazo nabonye. Umva rero mubwire, wa kana we, wowe uko ndakubona uri n'akajura. Ukurikije ubugambo uvuga, ntabwo ushobora kubaha mukuru wawe. Avuga kurusha isa. Mukuru wawe uyu nguyu tuzamushingira ibwami. Uzamujyane nyine ataranga. Urareba ingene ari mutemba-shyushyu sha. Ah, urabona asa nabi. Ariko se ubundi reka nkubaze, Mbaze. urangaburira, unkorera iki muri ibyo byose? Muri ibyo byose nta na kimwe ngukoreramo, ariko njye urandambiye. Nta mukobwa wishingira wagakobwa. Ngaho wumve. uzajye kuba kwa nyogosenge, uzaze narashatse umugore. Wewe wazagiyeyo wumiye aha ngaha. Ndi mukuru. Nyine uri mukuru, wumiye aha ngaha, uzagenda. Kandi nawe uri umukobwa. Igihe ntikiragera, Papa, wagakobwa unyumve. wirinde. Uragira ngo azajye kuba maraya se nka ba bandi birirwa mbona ku muhanda? Uyu ni umwari wo mu rugo, uyu azashingirwa azatwarwa n'umuhungu w'umwami. Reka nkubwire rero papa, urabona umuntu agize imyaka 40 akiri aha, nanjye simbyishimiye. Genda ushaka uwo muhungu w'ubwami azamutware. Igihe ntikiragera mwana. Ako Rindira. kakuzi ko yari ari kumbwira ngo nzijyane n'abandi bariye. Erega ibyo mwavuga byose buriya nabyumva, niho nikanyagira Ese ingoma. ngaho umva ngo ni umwana kandi ariko umunwa urusha. Uyu mwana kuva Wowe na nyina ntawe ugira. akimutwita. Nikomere, wowe ntawe ugira. Tuza muceceke, mubohe uduseke, ibindi mubyihorere. Ngo uzamushingira ibwami, nubona n'uwo muturanyi uzagira Imana. Urancira akaruru utega se warandemye? Icara tubohe ubuseke, ubundi ugabanye amagambo. Ndetse ushaka ko nagumana nawe. Ceceke we mwana wanjye, igihe ntikiragera, igihe nikigera.